Ndarasuhuje bakunze ikiganiro muri isanga kuri rya Amerika kuri mikoro hano I Washington kuri kumwe nanjye Etienne Karekezi. Uyu munsi ni umwihariko mu biganiro byacu. Nkuko mwakomeje gukurikirana muri isanga kuva icyorezo cya virusi ya corona gitangira, ntitukibasha kubahamagara aho muri ngo mutange ibitekerezo byanyu, mubaze abashyitsi bacu icyo mwifuza. N'uyu munsi biradushobokera. Gusa turizera ko mu biganiro tubategurira cyangwa tubasubiriramo bibanogera. Niyo mpamvu mu biganiro by'umwimerere tuzabagezaho kuri uyu munsi muri uku kwezi tuzabasangiza bimwe mu byaranze amateka y'u Rwanda. Ni amateka rimwe na rimwe n'amakuba yagiye ahekura imiryango y'Abanyarwanda kugera n'aho imwe izimira burundu. Turabararitse tuzabagezaho urukurikirane rw'ibiganiro kuri ayo mateka. Ibiganiro byateguwe na mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana ukorera mu biro by'Ijwi ry'Amerika I Londres mu Bwongereza. Ubwo mu kanya Venuste, ijambo rizaba ryawe. Washington, Ijwi ry'Amerika. Ndagushimiye cyane Etienne Karekezi ku batumva kuri uyu mwanya. Intandaro y'ibiganiro n'ubushake Ijwi rya Amerika ryagize bwo guhuza Abanyarwanda. Iyo umuntu asubije amaso inyuma ku byaranze u Rwanda, asanga harabayeho umuco wo guhishira ibyabaye no kwimakaza ikinamico ndetse n'ikinyoma, kigahinduka umuco karande mu mibereho y'Abanyarwanda. Reka Claude Ganja Munyamagana atubwire ingero nkeya zibyaranze amateka y'Abanyarwanda bitavuzwe bitatangajwe uko byabaye. Mu mateka ya kera y'u Rwanda twavuga nka kudeta yo ku Rucunshu mu mwaka w'1997, gukurwa ku butegetsi kwa Musinga no kumuca mu Rwanda mu 1931, akajya mu Kamembe akahava Jimoba mu burasirazuba bwa Kongo. Impinduramatwari yo mu 1959 yatumye ubwami busezererwa bugasimburwa na Repubulika mu 1961. Kudeta yo mu 1973 yakuyeho Repubulika ya mbere igasimburwa n'iya kabiri. Intambara ya Ruhekure yagabwe n'ingabo za FPR tariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi 1990. Ubwicanyi bwajyanye nayo, itsembatsemba, jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, ubwicanyi bwibasiye Abanyarwanda muri Congo guhera muri za 1996, n'ibindi n'ibindi. Nta mibare twifuje gutangaza yabaguye aha cyangwa se hariya, kuko itigeze yumvikanwaho mu buryo budakuka. Ahanini ibi byose byagiye birangwa no guhisha ukuri. Icyashyizwe imbere ni ikinyoma ku byabaye. Inkurikizi ni iyihe? Ubushyamirane, kutoroherana, uguhangana bidashira hagati y'Abanyarwanda. Muri make ni ukutabasha kwiyunga bya nyakuri. Ku Banyarwanda bamwe hari aho bagera bakumva ari nk'amayobera ba ku Banyarwanda gusa, ku bandi ni amateka atarigeze amenyekana kandi atagomba kugarukwaho, ku bandi bitewe n'icyiciro barimo ni umubabaro batazigera bashira. Aha se twavuga ko ikita rusange kuri abo Banyarwanda n'abakurikiranira hafi amateka y'u Rwanda ari ikihe? Icya mbere ni urujijo, ni ukwitana ba mwana, ni ukutavuga rumwe, ni ukujya impaka z'urudaca. Icya kabiri kinateye ikibazo cy'ingutu ni uko nta munyarwanda n'umwe ubifitemo inyungu, n'ubwo bamwe aribyo baba batekereza ku ikubitiro, ahubwo bose babihomberamo kuko bahora muri politiki ya ndamuke. Washington, Ijwi rya Amerika. Urakoze Claude Ganja Munyamagana. Icyo ku Ijwi rya Amerika tugamije ni ukumva buri wese buri ruhande, ni ukuganira no kumenyana kurushaho. Nawe niba ufite umusanzu tuzagukenera, tubahaye ikaze mu kiganiro muri isanga kihariye. In
intangiriro y'ibiganiro byacu irahera kuri kudeta yabaye mu mwaka w'1973 hashize imyaka 47 habaye ihinduka ry'ubutegetsi hari ku itariki ya 5 Nyakanga 1973 mu gitondo isambiri n'itanu nibwo uwari perezida Gregory Kayibanda yamenyeshejwe ko akuwe ku butegetsi yari yarabaye perezida kuva ku itariki ya 26 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'1966 icyo gikorwa cyo guhinduka ubutegetsi icyayobowe na General Major Juvenal Habyarimana icyo gihe niwe wari minisitiri w'ingabo mu ntangiriro z'ukwezi kwa 8 umwaka w'1973 nibwo abanyapolitiki bari ku butegetsi bwakuweho batangiye gutabwa muri yombi ni nayo mpamvu twifuje gutangira ibiganiro byacu muri uku kwezi nibwo byinshi byatangiye kujya habona hashyizweho umugenzacyaha kandi hagenwa aho bagomba gufungirwa muri gereza ya Ruhengeri ubutegetsi busa mu Rwanda bwahahinduye Musanze n'iya Gisenyi ubuhahinduwe Rubavu mbese Perezida Juvenal Habyarimana yafashe icyemezo ubwe cyo gukuraho ubutegetsi ashaka abandi basirikare bo kumushyigikira kubera iki hashize amasaha menshi abakoze kudeta batarabitangariza Abanyarwanda mbese imvururu zaranzwe mu gihugu zari integuza y'ihinduka ry'ubutegetsi abanyapolitiki bafashwe bari bangahe bazize iki bafungiwe iki baguye he bazize iki bashyinguwe he ibyo ni ibibazo abagize imiryango yabo n'inshuti zabo bibajije kuva kera mu mateka ya nyuma y'umwaka w'1973 kugira ngo dushobore gusubiza ibyo bibazo byose Ijwi ry'Amerika ryafashe igihe cyo gukora ubushakashatsi bwimbitse no kuvugana n'abantu b'ingeri zitandukanye twegereye bamwe mu bafatanyije na Perezida Habyarimana bakajya mu kanama kiswe komite y'ubumwe n'amahoro iyo komite yari igizwe n'abaofisiye 11 ubu abakiriho ni 3 gusa babiri muri bo bitabiriye ubutumire bw'Ijwi ry'Amerika bazadufasha kumva ibyemezo bireba na n'ifatwa n'ifungwa ry'abanyapolitiki bazadufasha kandi kumva uruhare bamwe bagize mu ibura ry'abo banyapolitiki turebe uko imanza zabo zaciwe abaziciye n'icyo bashinjwaga abategetsi banyuranye bari ku Gisenyi no mu Ruhengeri igihe abo banyapolitiki bari bahafungiye bazatubwira icyo bazi icyo babonye icyo bumvise cyane cyane tumenye uduce tumwe na tumwe abo banyapolitiki bashyinguwemo mu mpande zinyuranye z'u Rwanda abakekwaho kuba barabigizemo uruhare bakaba batakiriho Ijwi ry'Amerika rizifashisha inyandiko basize kugira ngo ibitekerezo byabo byumvikane bamwe mu bana babo banyapolitiki nabo bazatubwira uko babayeho muri iyo myaka y'igihirahiro n'umwete bashyira mu gushaka ukuri ikibazo cyabo nyamukuru ese ababo bazibukwa bate mu mateka y'u Rwanda mu gutegura ibiganiro Ijwi ry'Amerika ntibigamije kuzamura kabuze turifuza gufasha abanyarwanda gusobanukirwa amateka yabo akavugwa n'abayahagazeho ibyabaye bikaganirwaho kugira ngo ukuri gufashe imitima kwisana mbibutse ko mukurikira radio Ijwi ry'Amerika yumvikanira i Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda iki ni ikiganiro muri isanga mugezwaho nanjye Venuste Nshimiyimana muri isanga ni ikiganiro cy'Ijwi ry'Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'Ijwi ry'Amerika kandi mu ntara y'Umuyinga aho bita muri komine Giteranye aho bitatura ngende hano Kampala Uganda Jende mkitakala cha Mchumbura. Ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru. Muri leta ya Colorado leta zunze ubumwe za Amerika. Mbanje kuramutsaba bakimire mwadutumiriye. Nawe turagutumiye. Kurikira Ijwi ry'Amerika aho uri hose. Haba kuri radio, kuri telefone no kuri mudasobwa.
nawe turagutumiye tuziheze uraritwe buri munsi saa 10 nungiye kubasubuza kandi mbaha ikaze ku ijwi rya Amerika umunsi wa kane nyakanga umwaka w'1973 wasaga n'iyindi Kigali umurwa mukuru ndetse no hirya no hino mu gihugu muri za prefecture zose uko ari 10 biteguraga amatora ya za komite z'ishyaka rya MDR yagombaga kuba bukeye ku itariki ya gatanu ni nayo mpamvu abategetsi benshi batari Kigali ari wabo bategura amatora abandi bari mu biruhuko General Juvenal Habyarimana wari ministre w'ingabo we byavuzwe ko yari yiriwe iwabo irambura mu cyahoze ari prefecture ya Gisenyi kuri uwo munsi president Grégory Kayibanda yamutumyeho intumwa nyinshi hari zagiye kumushakira Kanombe nizagiye kumushakira mu Kiyovu aho yaratuye tubanze twumve uko umufasha we aga te kanzi Habyarimana abivuga. Ce jour-là du coup d'état, je dirais, il n'était pas à la maison. Kuri uwo munsi wo coup d'état icyo nakubwira ni uko atari yiriwe mu rugo. Yari yagiye iwacu ku ivuko ku Gisenyi gutegura ubukwe bwa murumuna we. Umunsi wose nabonye abantu bacicikana iwacu bamushaka ndabwira ko ijyanye n'abahungu banjye Jean Claude na Jean Pierre gutegura ubukwe. Et puis par après, il est rentré tard, même la nuit. Nari narangije guteka aza ku meza arangije aza kuryama ariko namubwiye ko hari abantu baje kumushaka guhejwe na Kayibanda ngo bamuzanye les gens ont commencé à défiler encore à la maison en demandant yagiye kuryama ariko ntibyatinze abantu bongera gutangira kuza bavuga ko bashaka kuvugana nawe kubera ko yari yatashye atinze ntiyashaka kuvuga ariko umuntu wa gatatu waje ari umusirikare ahatiriza avuga ko perezida Kayibanda ashaka kumubona yagiyeyo turamutegereza ariko yagarutse yihuta aje gushaka imfunguzo ze zo muri etamajoro aragenda ntiyagaruka ahubwo muri iryo joro umunyezamu yaje kutubwira ko ahari abasirikare barimo binjira mu rugo avuga ko atazi icyabaye mukanya nababwiraga ko hari intumwa zoherejwe na perezida Kayibanda gushaka Habyarimana zimwe zikajya i Kanombe izindi zikajya mu Kiyovu reka duhere kuri Colonel Atanaje Gashake wari kapiteni icyo gihe muri 73 akaba yarayoboraga Escadron de Reconnaissance Colonel Gashake murakaza neza ku ijwi rya Amerika muri iryo joro ni iki mwibuka cy'iryo joro ryahinduye ubutegetsi mu Rwanda muri iryo joro yewe nari kapiteni de semaine hanyuma mu 21h ndi bari kuri secrétaire général à la présidence aza ku telefone ambaza aho ministre de la défense ari kireya Habyarimana mubwira ko ndahazi kigura mubwira ko wagumye kumenya aho ari ari l'officier de permanence l'officier de permanence yari major de bitura asomora hanyuma kiri ku jeure plus tard vers 23h aza kongera ku telefona avuga ko yohereje abantu babiri ukajya kubereka kwa Habyarimana i Kanombe icyo gihe nari maze no kuryama ndabyuka ndambara ngeze ku muryango usanga imodoka irahari irategereje njyamo harimo umushoferi na konvayeur ngiye kwicara iruhande rwa konvayeur ngiye kwicara inyuma nako konvayeur abavuyemo akicara hano nicara imbere iruhande rw'umushoferi konvayeur ari inyuma yanjye turazamuka ko ntuyere muri kariye wo ni puriso ngiye kuri koro dokanade ngiri ofisiye dokanade ko ntahari ntagira ikiba amyashakira baranyemerera inyura kuri koro dokanade mbwira ofisiye dokanade ntihingiye gushaka Habyarimana i Kanombe turagenda tugeze imbere ya koro superiyeri mete ndababaza nti kuki mushakira Habyarimana i Kanombe kandi mwavuze ko mutazi aho ari ntibagira icyo basubiza njye noneho
Murakoze cyane rwose kutubwira uko byagenze muri iryo joro. Hari akabazo kamwe nibaza uvuye kuri ta major cyangwa se rekamve kuri 5 juillet aho Kayibanda yaratuye ukagera aho Habyarimana yaratuye mu Kiyovu ko atari kure kuki batari bamanutse n'amaguru ngo bajye kumurebayo. Ikindi kibazo nibaza mu mwavuze yuko mwasanze yambaye peignoir yaryamye ndetse yakabyuka. Ivada yari aryamye arabyuka ndetse ntiyashakaga no kubyuka. Ubwo nibyo dufata naho nari ngiye kubaza ikibazo muri makeya. Iyo muri iryo joro Kayibanda adatumaho Habyarimana n'iriya kudeta ntabwo yari kuba. Inite yanyu mwakomandaga icyo gihe ni iyihe? Okay, escadron de reconnaissance pour défendre la ville. Ubwo se mwa aho mwafashe muri iryo joro ni hehe? Ni Radio Rwanda, ni Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga, ni bank? Kugira ngo abantu babyumve neza, nta ngabo zoherejwe ku kurinda kwa Perezida wa Repubulika muri iryo joro? Ndavuga kwa Perezida Kayibanda.
Sinari mpani mwamge ya aje Najenda Ani nabona jie kuewa Ipagomba kwa ajie yu Ani kutabu nisa uwe mwende kanaka Abantu hari amakuru yakunze kuvugwa yakunze kwandikwa ubu bwose ibintu mubishyize ku murongo mbere bavugaga yuko abantu yuko mwoherejwe gushaka Habyarimana I Kanombe ariko ubu ngubwo birumvikanye yuko ahubwo mwamusanze mu Kiyovu yuko atari Kanombe no bari beje Kanombe ariko njye mbabaza kuki bakomu I Kanombe tabanga ngwa Mbese uko Habyarimana mwamubonye muri uwo mugoroba ari we mumubwira ubutumwa bwa Perezida Kayibanda nuko mwamubonye muri eta major ababwira ati ni mushyire mu bikorwa gahunda yo ku yo kurengera ubusugire bw'umujyi icyo gihe mwigeze mubona ari umuntu wari ufite ubwoba cyangwa se wakoraga ibintu yari yiteguye kare yewe sinakubeshye bamubwira ko agomba kujya Kayibanda nabonaga ari umuntu mwenye kamandi mwenye kwa mkucha mutwayo aliku nina kwa ki mtegule yoza plazanyo ndefa ndona fiile mwotamuna kare ajite alika zongu aliku msega ase mtuye aliku mkucha kutefa hali hachizi misi mu Rwanda havugwa mukutari mwiza ndetse abaserikare bari bato bari bamaze iminsi bo basa naho batakambira generali majoro Habyarimana ngo hari na tract yanditswe yitwaga SOS mu generali ngo dutabare generali iyo tract mwara yumvise mwa kuyabayeho uko abantu bamubwiraga bati dutabare ubutegetsi buhinduke ko ntacyo ukora Yes, njewe ibyo nise nakubwira ngo tonaga umukiga kera n'uruza nuko nyine ibyo bintu byabaye kuri stade ntabaro byite byabuze ko byagenze yewe n'ibyayikurikiyeho uwo muntu wagiye ngo twumvise kuri mikoro yikuri mvuze perezida yaravuze amagambo yavuze nawe ushobora kuyikwiye kuyarebera muntu uza muri disikuru ye byabaye nawe ntabona mwigeze mumenya mwigeze mwumva irengero ry'abantu bafashwe muri 73 mwigeze mubimenya oya yahugahoze nabakubeshye rwose kumenya ko abantu bapfuye twabyumvise nkuko abantu babyumvise ariko bati bari barapfuye sinakubwira ngo abana bakomoka kuri abo banyapolitiki batazi ko base bapfuye batazi aho bahambwe mwebwe mubitekereza aho iki iyo mumvise ibintu nk'ibyo ngibyo nawe abyumva ufite wawe niyo yaba yari muri yaguye muri prizo wamenya ko apfuye ukamenya ko yahamba cyangwa aho yahamba cyangwa se wakubwiye impamvu ye ubwo rero ibyo aribyo byose abantu ubwo igihe cyo kubabaza gisimbisi ntibabwire ko abantu bapfuye babwiye ko bapfuye bagenda aho bashyize gisimbisi
Ijwi rya Amerika ryashatse kumenya uko General Major Juvenal Habyarimana yakiriwe na Kayibanda muri iryo joro, ubwo twashatse undi muntu wabitubwira kubera ko magingwa ya amakuru yose yatanzwe na Habyarimana ubwe kandi nta muntu bari kumwe mu bana ba Perezida Kayibanda, nta n'umwe washoboye kugira icyo tubwira ku bantu bavugwa ko bari wabo muri uwo mugoroba. Ariko Jean-Marie Vianney Nkezabera wari umunyeshuri muri kaminuza mu Bubiligi yari yaje mu biruhuko mu Rwanda kuri uwo mugoroba, yaherekeje se wari ministre w'ubuhinzi n'ubworozi, bajyana kwa Perezida Kayibanda. Bwana Nkezabera, coup d'etat iba wari ufite imyaka ingahe? 22 nari mu mwaka wa mbere w'universite. Birumvikana rero yuko Jean-Marie Vianney Nkezabera yari umusore mukuru ari mwaka wa mbere wa universite. Muri iryo joro coup d'etat iba wari he? Wari Kigali, wari Butare, wari Gitarama? Nari Kigali, nari Kanombe wacu kwa Mupira. None iby'iyo coup d'etat, coup d'etat yarayibaye, wabimenye ute? Coup d'etat ibabamivye kuri radio niho twabyumviye mu gitondo communique yabo. None wowe so ukubyara papa wawe icyo gihe yari afite uwuhe mwanya? Yari ministre w'ubuhinzi n'ubworozi na perezida wa MPR hano muri prefecture de Kigali. Kugira ngo byumvikane neza, Jean-Marie Vianney Nkezabera nagutumiye kubera yuko mfite amakuru nshaka kukubaza kugira ngo umbwire icyo wumvise. Mfite amakuru ambwira yuko hashize ibyumweru bitatu coup d'etat ibaye, uri muri vacances, Paul yari ministre w'ubuhinzi n'ubworozi, perezida mushya Juvenal Habyarimana aramutumiye, uramutwaye mu modoka mugezeyo baganiriye iki? Ibyo baganiriye ku byabaye muri umugoroba wo kwa kane ugera kwa gatanu Nyakanga babigarutseho, kuko kuri uwo mugoroba nyine data agiye kwa perezida Kayibanda nawe ariko ajyanywe n'ibindi, yagiye ajyanye na Kajyamahanga Charles na Mwambutsa wa Zefirasi uko ari batatu bari bagize biro ya ishyaka muri prefecture ya Kigali. Hari ikibazo bagomba kuvugana na perezida w'ishyaka, perezida Kayibanda nyine, kubona kwa hari amakongere azaba kugira ishyitanye na kongere ya prefecture kuba mu gitondo uriya kuya gatanu Nyakanga, hari ibibazo bagomba kunonosora. Donc barabivugana birangiye bagiye kugenda, perezida abwira data ngo nasigaraho n'abandi baragenda hagati aho, abantu bandi hari abandi b'abaminisitiri baje noneho bamaze kuhagera. Ariko icyo gihe abaminisitiri benshi baje bose barabigitarama na nsana nawo ku Kibuye, ariko papa abinsobanura bukeye aho agarukiye avuga ati twakeze kuko hari amanama ya kongere bubiri za prefecture zose, abamwene baprefecture bari bagiye iwabo buri ayo manama y'amakongere y'ishyaka. Noneho icyo gihe muri iyo nama perezida abereka igipapuro, sinzi uwagiye ngo agisome, baranavuga ngo nta gisoma ngo ikintu gitukana na data wagifashe akagivuga ati ko ataryo wabyanditse aragisoma, icyo bitira SOS mu general yamaze kugisoma kuko bavuga ko ari we bacyohereje batereka bamushake, perezida asaba ko bamushaka atuma kuko bamushaka ngo baramubura bigize ikintu n'uwo papa n'uwo atashye twari dutuye Kanombe. Agera mu rugo umushoferi we asigara yaratuye ku Kicukiro i Remera Kicukiro ku muhanda waho, noneho ageze mu rugo arambyutse turajyana tujya kwa general Habyarimana atari wa perezida kumubwira kwa mushaka, tugeze ku muryango ntabwo badukinguriye twari dutahiye mwitondero nibwo kuza yabaye. Mwebwe mwagiye kumushaka i Kanombe kugira ngo tumubwire kwa mushaka? Ariko mwaba muzi nimba yari Kanombe cyangwa yari ahandi? Icyo tuzi uko biri nawe yabivuze ndi mpari abwira papa nuko yari yiriwe iwabo ngo ategura ubukwe bwa murumuna we bwagomba kuba mu kwa munani ngo hagahagarukire nibwo yashoboye kujya kwa perezida. Yaba yaragiye yavuye i Kanombe cyangwa yavuyeyo avuye mu Kiyovu? Icyo gihe ntabwo yavuze detaye. Ariko se waba wibuka niba icyo gihe yaravuze ko yageze kwa Kayibanda? Njyayo ndi kumwe na data, ntari n'ubundi yari yamwakiriye mu biro. Ibyo yavuze fati nibyo yari yamubwiye ko papa yabimbwiye dutaha avuye mu biro byaje
ara ino mise chukumi kote tibai ara imugiri nono ijeru kwa jibyo napuzi ijeru mbuga nipia ni mvinyine nawe na aje tulipikumi tuliwe murugo ikanombi afuwe kanyina kwa hajize kaiza kamere kichujitapu kwa mbira mwani igichare mbele uku injira hii injira ya bawa nyingo kapiteni bizimu bizimana hii nya bizimu mmajimija angwa uga na mneza koridoro zomu uzimbiri ama kaiza mbira mwani igichare nono amalizi kipapuro mundara kisoma chikitoka masitu zini waru papuro mga changa kiri alanga joko sima nungira ti uraizu mtato ya aturavish aduwa mchoji preza kwa hiyo anda yali ya kumiza kujenda kujenda kafukana numu na konjira kwa hiyo na kwa hiyo zini chara kumiza kukusiri kira mri mri sana kato ta akachaja kufukana numu mwane mungu na tanja kujirugoa timaji kufukana numu chenda kala soka ajabu wafati mudoka ya mwajirizi mbele ya selo wa saka nalikura kuzi umifuka mwajira mwajira ukura marifuano feri mwa murasi ratugira nalikuwa nongira tingi mani ajo kuibuka ku nalikura nungundi akunda kuwa fiti kuwa kwa mufuka wiko atiki aliko na wa murasi wajaje na api abu zergozi nalimbibe ye tasasu jari hapi bedi abu zergiusi nyuma jara nananga ajo mpata ajo kuibuka kuji navuganye na Koloneli Serubuga nawe wahita ajya muri ta majoro aravuga ngo general yamubwiye yuko ngo bamurashishije aga pistole gatoya ariko wowe wivuganye na wumvise ibyo president yavuze yuko nta wamurashe ariko ndabyumviye rwose namatwi yanjye kandi arabamuteze ushaka gutega umujinda ntabwo wawe wabigira gute n'abasirikare babo icyo gihe bateguye ikintu nk'icyo nubwo ko n'abasirikare babo umwe babaga ku muryango wo kwinjira bagomba kuba babateguye kugira ngo bamuze gusohoka nta byigeze biba rwose siva ikurikira ibyo tubwiye icyo gihe kandi se muri icyo yari kutubeshyira bumva uko kudete yavuzwe bavuga ngo bari bagiye guta u Rwanda mu rwobo kuduta mu rwobo ni icyo cyakomeje kuvuga gusa ariko igihamya nta cyarigeze bagomba gutangira kubishaka gusobanura nibyo rero bagongiyemo gutyo nibuka perezida Habyarimana atubwiye yabwiraga papa baganira nuko yavuze ngo abantu ngo abateguye ibyo bagira ngo bamuteranye na perezida amwirukane amukureho ariko ngo na nyuma ngo nawe bari kugeraho bakamukora kudeta bakamugezayo awe nuko yaratubwa yakongiyeho si ikindi gishobora kongera ni uko nyuma mvuye nyamame varite yari majoro icyo gihe tubiganira ambwira ko ubwo papa yavuye kwa perezida araza agiye iwacu Kanombe aramfata tujya kwa general Habyarimana nyamame ambwira ko bari muri position deja ko yatubonye tugenda tunagaruka none ugiye ngo banibaza kuva umujyi Kigali ugera i Kanombe iwacu nta gice kizagihari baje direct none se hagati aho Habyarimana yari yabonetse bavugana na perezida aboniye cyo kujya gukora muri leta y'amajoro n'abantu bari muri position muri icyo gice kizahagije ni ukuvuga ko bishobora kuba byanateguwe mbere ya PCPs majoro nyamama bimbwira na Hussein Byiba icyo kintu ndakibajijeho ntawo nagitinzeho ariko nakibajijeho kubona ko papa avuye muri residence presidentielle ariya kuri plateau aje direct i Kanombe undi hagati aho babonye general Habyarimana baravugiye kuvuga na uyeyo wasubiye muri leta majoro gutegura ibyo bintu bidakorwa mu minota itanu ariko antrota ngo bari muri position nyamajoro yamubwira ko yatubonye tugenda akadatubona tugaruka ubwo hari sangahe ajya kuri ka Kanombe ubwo hari nka sangahe amasaha sinyibuka ariko bwari bwije kape kwa kiranza ayo masaha uko ari kose papa yavuye muri nama aza direct ahandi yanyuze umushoferi we yamusigaga ku muhanda harya yaratuye munsi y'umuhanda hagati ya Kicukiro na Remera ntabwo niba hari abantu bari muri position hari ibintu byari byateguwe na mbere nabwo uratekereza ko urwo rupapuro rwa SOS mu jenerali yatarumwereka yenda atari kugira igitekerezo cyo gukora iyo kudeta nogiye uko yabivuze nicyo kubera ko yari yagize ubwoba yabonye ko kuko hari abantu babarwa bamubwira ngo nakore kudeta ati bagomba kuba yagize ubwoba nyine
uko yarumvise yagize ubwo ari kwa president noneho nawe avuga afata decision ijambo rya nenye zabera ntabwo nshaka kwifuriza umubyeyi wawe kintu kibi abantu benshi baba komoka mu ma prefecture ya majepfu y'igihugu muri iryo joro barafashwe barafungwa abandi bafatwa nyuma nabo barafungwa papa wawe ntiyafashwe niyo mpamvu nabanje kwisegura ko atari byo mwifuza simwifuriza kuba yarafashwe ariko uzi impamvu atafashwe mu gihe abafataga abandi awuyizi kuko n'abandi bose ntabwo bafashe mu prefecture yose bibanze cyane kuri ya gitaramo abamuza ikibungo za cyangugu za rugengeri gisenyi abafashwe n'abanyagitarama nanzana naho ku kibuye ahari sinibuka niba ariyo kapiteni Bizimana yari minisitiri n'abandi ngabo mu ya don prefecture abafashwe icyo gihe kandi n'abandi tegere bo hari n'abafashwe nyuma bo nyine b'abanyagitarama bafashwe muri iryo joro hose nubona nanjye nkibazaho gukoma ukuntu bishoboka kuba no mu rubanza rwari batarabitubwiye ngo byibuze n'ababo bashobore kubona imirambo y'ababo. Washington, ijwi rya Amerika. Reka twongere dusubize inyuma gato. General Habyarimana avuye kwa Kayibanda akajya mu biro bikuru by'ingabo z'u Rwanda etat-major yahise afata icyemezo cyo gufata ubutegetsi. Amakuru yatanzwe n'ubutegetsi icyo gihe nuko yahise ahamagara abasirikare bari hasi akabashinga imirimo. Umwe muri abo ni Colonel Laurent Serubuga. Kugeza mu kwezi kwa gatanu muri 73 yarashinzwe administration n'abakozi, ariko guhera mu kwezi kwa gatandatu ajya muri ministeri y'ingabo z'igihugu aho yashinzwe gucunga ibikoresho no gucunga umutungo. Reka tumwumve. Yahasanze abantu benshi bicaye ando misere kwezi kwa ni uko yatubwiye, kuko ntabwo twari tuhari bamwe n'ibyo yatubwiye n'ibyo yewe yambwiye kandi yabidusubiriyemo n'abandi tumaze kuterana noneho ahubwo yasanze Kayibanda ari butari muri abo bari bahari rero batangira kumukwena nyine noneho hanyuma umwe aba yamusimbukiye kumufata niho mvuga danza ni reaction do jito amukubita hasi abona ko umugambi ari ukumunetraiza ariruka abambe arasohoka yihuta ongera ubwo abunda buri kageze imunduza niwe wari ufite imbunda siroma niwe yarasaga nibyo njyewe nibyo perezida Habyarimana yambwiye kandi yabibwiye n'abandi bakamarade. None muvuga yuko saa yine mu masaha yine ariho yabahamagaye ageze muri etat-major, mwebwe mugeze muri etat-major mwagiye n'amaguru mumusangayo, mugeze muri etat-major mwasanze perezida Habyarimana yiteguye ari inkuzi iyo coup d'etat yarangije kuyitegura cyangwa mwariciye murayitegurana? Nageze muri etat-major musanga company ninjira muri secretariat, sinzi bari warigeze ujya uhagera muri secretariat niho bambwiraga bati usigire pistole yawe, mbabwira nti ntayo nazanye noneho bati komeza ari mu biro. Ni ahantu rero nari nsanzwe nkorera baza nkomeza mu biro ndakomanga aramfungurira amfite icyo mwita ngo mwisego yari yayiteguye cyangwa irapurira desizio umuma y'uko bari yarasanze abantu basa n'aho bari bamuteze akabakika yajyaga gukora iki kindi c'est la décision c'est devenir au coup d'état la décision à laquelle nous sommes associés et nous a associés en fait les officiers supérieurs. Uyu cyane nshaka kumva nkubwo ngubwo hageze rakubwiye ati ndarutse ndarusimbutse none nagira ngo dufate no responsabilité dufate igihugu. Non, yarambwiye ati j'ai pris la décision nanditse ko nari narageze muri ministère de la défense mvuye muri etat-major, donc arambwira ati subira mu biro byawe
none hatu kora kinisi hari bamwe nko bari bashinzwe batayonje reconnaissance abye ati mugende muhagarare hariya mujye kuri radio mujye kwa Kayibanda mu mufate za ministeri zinizi ntamwe icyo babashinze muri umugoro baniki donc yambye ati subira mu biro byawe byaje biro donc le tamujo ni woruganize ko buryo buri muntu wese abafite icyashinzwe ari nabwo yambira kati umenye ni dore nava ninge wabikoraga none donc na inashize abasirikari hari yarantre dore tamajor usanze ho babateye mu bari hamwe na officier d'ordonnance wanjye atubwo ni wowe ugiye kuba organiza none ha rero ati ndombo buzare dirije like mu gihe ndi muri ibi bya bintu bya bugu ora controla le centre de transmission aho rero ni wowe nti batamva centre de transmission ni hanyura amabwiriza yose amategeko yose y'itamajo avec les unités de l'intérieur ati uyi kontrole uorganize na service uko zari zihari uko bari bari do service bari basanzwe babadesigne donc nta message yagomba guhita nayibonye cyangwa muhabe order igenda general tayibonye ahereza unité de message zohereje n'igihe agomba kuzinyuzaho kugira ngo mere kumwa en combat avec tous nos trois détails, etc. Non, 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 n'irindi ubwo byagiye bikurikirana shakufa ko yibutse ikintu akambwira cyangwa njyewe nagira nkamubwira byumvikane yuko nk'uko nguko yabwiye agati mu gihe muhereza ujya gushaka Kanyarengwe muri make Kanyarengwe nta ndwarazi ku kudeta yabaye Habyarimana yakoze kudeta abwira abantu ati muze dufatanye ariko erega bamwe baravuga ngo yateguwe ngo nene ni des ya ira pris la décision non ho ira associé les officiers supérieurs hanyuma abandi les autres commandants d'unité abaha ibyo batashe bagomba gukora Rwanda abanyarwanda kazi nimutege amatwi mwese iri jambo rikomeye mugiye kubwirwa n'ingabo z'igihugu zakirwaniye bitari rimwe zikagikiza umwanzi uko mubizi mwese none kikaba cyare gitekamye mu mahoro nta n'umwe uyobewe ko kuva mu minsi ishize abantu bamwe na bamwe badakunda u Rwanda batangiye guhungabanya ayo mahoro bashaka guca u Rwanda mo kabiri bamwe ngo nabahariya abandi ngo nabahariya u Rwanda rutangira kudindira bitewe n'uko bamwe badashaka ku Rwanda ukomeza gutekama mu mahoro no mu bumwe wari wanatorewe guca karengane mu Rwanda ariwe Gregory Kayibanda tukibishimira yaguye mu nzara z'abatifuza amahoro y'igihugu aribo badashaka kumva ko abanyarwanda bose ari abavandimwe ku Rwanda rudashobora kubaho muticiyemo uduce nk'uko bamwe bashatse kubigeraho bitwaza ngo baragira inama umukuru w'igihugu bakamugira imfungwa yabo bamutegeka ibyakora byose niyo byaba binyuranyije n'ukuri n'urukundo abanyarwanda bose bagomba kugirana uwo mwuka mubi wazanywe n'abadakunda u Rwanda wari ugiye kurenza urugero muri iri joro u Rwanda rwari rugiye kugwa mu byago rutari duteze kuzavamo abo bihaye kugira umukuru w'igihugu inama bari batumye aroha igihugu cyacu mwese muzabimenya neza mu minsi iri imbere ingabo z'igihugu zarumviye zarihanganye bihagije ariko ntizishobora kubona igihugu cyacu gipfa biteye isoni kandi zarakirwanyeho ubudahwema ingabo z'igihugu zigizwe n'abana b'u Rwanda rwose ntizishobora kwemera ko igihugu cyacu kicagagurwa nk'aho kitagira ba nyiracyo
zishobora kwihanganira ko umunyarwanda yakwanga undi kubera ko batava hamwe iyo mipaka bamwe bashaka gushinga ntituyishaka ntawe tuzabyemerera n'umwe aho yava hose Rwanda ni rumwe kandi rugomba gukomeza kuba rumwe kubera ibyo byose tumaze kubabwira banyarwanda banyarwanda kazi ingabo z'igihugu ziyobowe na nyakubahwa General Habyarimana zemeje ibintu bikomeye bikurikira icya mbere amatiku ya politiki arahagaritswe mu Rwanda hose umuturage wese ukunda amahoro niyikorera imirimo ye yime amatwi ushaka kumushyiramo ayo matiku kugira ngo amuteze ibyago icya kabiri guverinoma yariho nubwo ntacyo yari igikora irahagaritswe ba secrétaire général bashinzwe gukomeza administration mu mahoro batareba ngo uyu ni uwahariya na hariya icya gatatu ashinzwe komite igenewe kugarura amahoro n'ubumwe mu gihugu iyo komite niyo izakora imirimo ya leta kugeza igihe amahoro azatengamara mu gihugu kikongera kwihitiramo abategetsi badashaka kugitatanya iyo komite yitwa komite pour la paix et l'unité nationale icya kane ubutegetsi bwa za prefecture bushinzwe abakuru b'ingabo z'igihugu bari basanzwe muri ayo ma prefecture ba burugumestre ba za commune bazakomeza imirimo yabo yo kuzamura abaturage icya gatanu inzego za parti zirasheshwe icya gatandatu inteko ishinga amategeko irasheshwe icya karindwi Komite pour la paix et l'unité nationale irashaka amahoro ntiyifuza ko hagira igitonyanga cy'amaraso cyameneka icya munani abanyamahanga bakomeze mu mahoro gukurikiza amategeko icya cyenda amasezerano Rwanda rwagiranye n'ibindi bihugu na ONU cyangwa se n'indi miryango azakurikizwa iyi komunike itanzwe na ba officier supérieur bagize ubutegetsi bwa garde nationale General Major Habyarimana, Lieutenant Colonel Kanyarengwe, Major Sekarije, Major Benda, Major Ruhashya, Major Gahimana, Major Munyandekwe, Major Serubuga, Major Buregeya, Major Tibitura, Major Simba. Harakabaho Repubulika y'u Rwanda n'Abanyarwanda bose. Amahoro nagwire mu Rwanda hose. Nguko uko abanyarwanda babwiwe ko ubutegetsi buhindutse mu gihugu umwe mu bagize komite y'ubumwe n'amahoro Colonel Aloise Simba hari kumwe natwe mu mwaka w'1973 yari komanda w'ikigo cya gisirikare iki Kanombe avuga ko nta mugambi wari uhari wo guhirika ubutegetsi kwa ahubwo General Habyarimana yabufashe akabasaba kuza ku kigikira. None mbonye Habyarimana turamuhamagara twese kuvuga ko nawe prefe komentari yiteguye mbo uko yatubwira itwara uko yatubwira feti ni we wenyine ushobora kutubwira uzi iswari we nta ni nawe wenyine ndaherwa menye iyo iswari kuko abandi bahembeye wari uhari Kayibanda yarapfuye mbona ko nawe Habyarimana yarapfuye ni we wenyine wazi iswari yabo kuko Habyarimana twese yaraduhamagaye ntibabagarutonya benshi baranditse ukuntu bagiye bahamagarwa nanjye narahamagawe n'abandi bose ubwo muri rojewe za major nubwo nta muntu nta preparation yahabaye ubwo iyihaba babyara abantu barabanje gukora inama ariko abanje bose barakubwiye ko yabahamagaye yahamagaye yatumyutse agasa ngo adushake ubwo muri rojewe za major rubanda nabona narabibonye ndayibwira wowe byanditse ko bamuhamagaye nanjye nuko baramuhamagaye mbo wenda we yagiye atubwira ko yagiye kwa perezida Kayibanda bamuhamagaye bari biwe bamushaka ababivuga bose bavuga ibyo yababwiye ngo ntabwo wavuga ngo byarateguwe kuko nawe wavuga yuko atari yabyiteguye hanyuma yaraduhamagaye turagenda ngo nta preparasiyo yahabaye kuko iyihaba ndagiye kubita ngomba kuba ndamuroma iyo mbashije kubitare kuba nganga nko mu ijoro cyangwa kugenda gute byari kuba gutegurwa nyine abantu bakaza mu nama gusa muri zose abantu benshi bari babaye diswashi muri zose muri za serivisi sivile hari abari muri OTPN abandi baragiye mu byayi abandi baragiye mu
mu mashuri gukora première promotion yose n'abantu bari Kigali ureze Habyarimana na Ruhasha bo deuxième nayo banyanaji bari Kigali rigenda serubuga na banyanaji bari na Kahimano abandi nabo bari hanze bo bamwe ndumva umwe yarimo bari yabaga mutari cyangwa se ibindi kuburyo nawe ndumva bayiteguye uko ahubwo nyine yenda ahubwo ati ngo byatumye bibana kuko nabo abantu bari bose bari baragiye ubwo rero ntabwo yateguwe bari bose hari ibibazo bane abanyagitarama bigeze kwibaza bari babyumvaza korotare kuko basanze bari beshe bo yewe nakubwira komo asya kandi nanjye ndaje muri uko ofisiye navuga ko banyitumye nduga nubwo bashari kugega bavuga ko ndumwe mu banyenduga undi wari umunyenduga ari munyandekwe baramuhamagaye ntiyaboneka mbe muri ejo zose baje gushyiramo abanyenduga nyuma kuko bari bafite ibimanyi mubwenda foromasiyo shiro ubusirikare bavuga ko ubusirikare atari ngo nta kazi karimo nta bwenge bubamo ahubwo ubwenge wazajya muri za universite bakazategeka abo twaganiriye barambwira ngo nigende ubusirikare nta kazi karimo bwa bwenge abenshi bageze inerere ariko ko komasiyo abaganda nabo bageze rame mushoze aho ikoze rame merere rezugande uri baganda rembure baganda n'abanyabwenge cyane ni n'abahanga ariko nta muperezida bigeze babona ari akini niwo muri noru wa museveni ni abantu hakuye abanyankore nubwo nta baganda babatiye kandi ariko nibo bize nibo ba universiteri ba mese ba dokiteri n'abandi bose nubwo n'igitaramo habaye senteneri yo kugira ngo bitegure ari baje kwirandura konte bitinzemo bazana abasirikare benshi muri senkiye mu poromosiyo mbesetetetetota ibyo bazaho mbabwira nyine uko ibibazo byari bimeze uko bigeze gushaka kayibana yigeze gushaka guhindura ariko ashaka guhindura nanjye ubwanjye ndigeze mbaza ku buryo nanjye ndigeze namugira n'inama ariko yigeze kumbaza niba kapiteni Bizimana yaba shebuta majoro mubwira ko bidashoboka nta kapiteni waba shebuta majoro yari ba koloneli na ba majoro nyine amveka ahongaho niho rero bakoze nondo rero jako bajya gushaka solisiyo kugira ngo uwo mukapiteni ashobore gutegeka niho birukanye abantu babirukanye bamuhereye gukora mu gisivili kugira ngo nyine asigare abantu bafite bari ku mwanya ungana n'uwo kapiteni washobora gutegeka yashobora kuba ariho abantu bari basigaye ku Kigali purate kuma ni yewe rero komo bamvozeraga komo umunyenduga yenda kumva ko bashobora kundonda hanyuma Ruhasha yari umututsi nta kibazo nawe yari ateye yari kimwe nanjye bakabona ko Habyarimana atakora kudeta wenyine nicyo cyatumye bajyana abandi ubu ni uko situasiyo yari imeze Washington ijwi rya Amerika. Nkuko mwabyumvise mu itangazo ryashyizwe hagaragara n'abakoze kudeta, ntacyo bigeze bavuga kuri Perezida Kayibanda. Ijwi rya Amerika ryashoboye kumenya ko yasabye kwemera ko avuye ku butegetsi kandi agashyigikira abamukuyeho arabyanga. Icyo abanyarwanda bamwe bamenye nuko yaje koherezwa i Rwerere mu prefecture ya Ruhengeri kugira ngo akomeze abitekerezeho yanga kuva kwizima. Colonel Laurent Serubuga arabitubwira. Uwoherejwe gutanga ubwo butumwa ni Kapitaine Leonidas Rusatira, yari umukuru w'ibiro bya Minisitiri w'ingabo, icyo gihe yari General Juvenal Habyarimana. Leonidas Rusatira ubu ni General uri mu zabukuru. Colonel Laurent Serubuga aratubwira ubutumwa Rusatira yashyiriye Perezida Kayibanda mu gitondo cy'uwa gatanu Nyakanga. Abuteri bamwohereje kujya kubwira Kayibanda ko ingabo z'igihugu ziyemeje guhagarika imidugararo. Uwo ni General Rusatira batumye. Icyo gihe komite pour la paix niyo
Tonga yari patajanze kumukuraho no kumubwira akirotira noneho bakamuha les avantages da se president ubwo noneho abyanze nyine niho nabari bari bavuga bati yakoreye igihugu cyane ntabwo twamwigiza y'abaturage bazagera ngo mu butegetsi dushaka bageza baravuga bati n'ubundi niko icyo twavugaga nuko bamwoheje akareka imiduga arabigakorera mu gihugu noneho baravuga bati ni ukumukura niwe batumye mu gitabo cyanjye mvuga intumwa nawe ibyo ngiye byari mu gitabo cye General Rusate nawe aravuga ati bantumye kumubwira yuko yavuyeho hanyuma nyuma ya saa sita na none mwongeye kumubwira ngo nasubireyo kumubwira ko agomba kugira rwego oya ibyo ntabwo mbizi nawe ntawe urumva ko hari za mesaje za perezida yatangaga twarateranaga tugafata tukamubwira tuti ifo dore ko akorwa iki akaba ari wewe egizekita ni ukuvuga yuko mwakoze inama mwemeza yuko Kayibanda agomba kujyanwa i Rwerere hakozwe inama yavuze iti nta kundi twabigenza ibyiza ni ukumushyira areze akabitekereza noneuko azajya umwohereza w'intumwa zimwibutsa iriya proposition ntacyo bitwaye nayemera nyuma n'iki tuziye icyo kuma avantage n'icyemezo tuzafata hanyuma se ko ibyo bitaje gushyirwa mu bikorwa ko yaje kuvanwa i Rwerere nyine ajyanwa iwe akanacibwa urubanza ibyo ngibyo byari byavuyeho ntabwo mwari mugishaka kumuha icyo cyubahiro mubwira ko za proposition zose yazanze ariko mwamuhereje Rwerere ajyayo none se ageze Rwerere izo ntumwa mwazimutumyeho zagiye zijyayo nini perezida Habyarimana niwe watubwiraga ati namwohereje yankore indi ntumwa yagumye kubyanga Kayibanda yanze kuva ku butegetsi kandi yari yarabuvuyeho ubwo se yari kubyanga gute yari kubugarukaho ku ngufu we kwa kugira ngo arokonese l'action salvatrice des forces armées mwamusabye kwemeza ko habaye kudeta kwa yemera ko yagombaga kuvaho oya ko avuga ati kuko igihugu cyari kiri mu mudugara rikomeye noneho ingabo z'igihugu zifata bambe zifata icyemezo cyo kugira ngo zibihagarike ibyo ndazishimira ko za icyo gikorwa cyazo noneho njyewe nahisemo kwegura ariko se ubwo mwumvaga mwebwe mutamusaba ibintu bikomeye ibyo byo wabigusaba wowe wabyemera umuntu yakubwira ngo munabwira ati wanye nicyo cyemezo twebwe twasabye ko azakomeza ankontakte kugira ngo nibura tushobore gufata icyemezo definitif kuko harimo bamwe bo bari kategorike bati nta kindi tugomba kugera ubwo yanze tout au départ hari abavuze bati kame mu kumukuraho n'ibintu yakoreye abaturage ibyiza ni uko twebwe twamusaba ubwe akaba ari buvuga ati je me retire et je salue l'action des forces armées abitera ishoti igice cya mbere cy'iki kiganiro ni hano kirangiriye ku cyumweru gitaha tuzakomeza twumva uko abo banyapolitiki bafashwe mumvise uko abakoze kudeta basabye perezida Kayibanda kwemera ko avuye ku butegetsi muzumva ko n'abaminisitiri basabye kuyoboka kugira ngo bahabwe imirimo muri leta nshya muzumva ababyanze bakabifungirwa n'ubuhamya bw'abana babakomokaho mbashimire kuba mukomeje gukurikira ijwi ry'Amerika buri munsi kandi muri benshi mwari kumwe na Venus Station